Samuel wa mbere igice cya mbere no ku murongo wa 10 turasoma 10 no kuri 11 Samuel wa mbere. Abasoma neza badusomere. Nimurangiza muradusomera muri Yesaya kandi 62 umurongo wa 6. Kadusome Samuel wa mbere igice cya mbere n'umurongo wa 10 aravuga ngo ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane ahiga umuhigo aravuga ati Nyagasani Nyiringabo nureba umubabaro w'umusha wawe ukanyibuka ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu nzamutura Uwiteka abo iminsi yose yo kubaho kwe kandi icyuma cyogosha ikizamugera ku mutwe. Amen. Amen. Ongera dusomere muri Yesaya 62 no ku murongo wa 6. Yesaya 62 no ku murongo wa 6. Aravuga ngo yewe Yerusalemu sizabageze ku nkike zawe ntibazaceceka ku manywa na nijoro yemwe abibutse Uwiteka ntugatuze. Amen. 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 Tugiye kuvuga ijambo ry'Imana hano. Turavuga hejuru yo gusenga Imana ikora ibidashobokera abana b'abantu. Imana dusenga igakora ibidashobokera abana b'abantu. Ibyo ni byo jambo natekereje uyu munsi turi buvuge. Ntabwo turi butinde, turagerageza umwanya mutoya ariko dushobora gukurikirana. Dusoma ijambo ry'Imana ni inkuru muzi mwese mutegera mukurikira cyangwa se warayisomye inshuro nyinshi. Ni inkuru ya Ana, ni umugore wari ingumba utaravyaye. Yari afite umugabo wiwe, afite na mufeba wiwe. Umugabo wiwe yari ashatse undi mugore kandi umugabo wiwe ngo yaramukundaga cyane, yaranamukundwakazaga cyane, ariko ngo bagahora baja gutamba ibitambo bashima Imana ko bari amahoro. Bakagenda umuryango wose wa Elukana ngo bakagenda gutamba ibitambo. Hanyuma Ana nawe uko bagendaga bajanaga ibitambo buri gihe ngo bakahora bagenda bakaja gutamba, baja gutambira Imana ibitambo by'amashimwe. Uwo mugore nawe ntiyari afite umwana ariko yahoraga agenda. Kandi ikintu kiza kintangaza ku nkuru y'uyu mugore nubwo ngo Imana ariyo yari yaramuzivye, Imana yonyine niyo yari yarabikoze kugira ngo Ana ntakavyare. Niko tuza dusoma hano muri Bibiliya. Ariko umudamu yavuye ku Mana kandi ndibaza ko ibyo ari byo byose yari abizi ko Imana ariyo yabikoze kugira ngo ntakavyare, ariko yaretse no gusenga. Amen. Amen. Ana yakomeje gusenga Imana, yakomeje guhamagara Imana ayibwira ngo Mana uzampa umwana. Yageze aho aje gusenga ngo arasenga, umutamzi ngo aramureba aho yasengeraga ngo yashaganyaga iminwa atagishobora gusohora ijambo, mbese atavuga ngo byumvikane, ariko asengera mu mutima wiwe, agasenga umutamzi abona arashaganya iminwa. Aravuga ati nguyu ashobora kuba yasinze ubusari mu biki, uyu nguyu karakora iki, amwibazaho. Ariko Ana yari afite ngo agahinda ko mu mutima. Ana yarasengaga abwira Imana ibimubabaje, abwira Imana ibimugoye. Ikintu isomo nzamukuraho cyane ni ukuntu igihe cyagiye kiba kirekire nta mwana afite, kandi akaba ashobora kuba yari azi ko ari uko Imana yabiremye atagomba kubyara, atagomba kubona umwana. Amen.
ariko Ana yarakomeje arasenga. Tiyarebye igihe ngo avuge ati maze iminsi reka mbyihorere reka niyakire. Ana yarakomeje arasenga. Amen. Amen. Ikindi ntabwo yarangajwe nuko umugabo amukunda amuhereza imigabane ya mukeba wiwe. Icyo nacyo ntikigeze kimuca intege cyangwa ngo arangarire aho avuga ati anyway ubwo nyine ni ukuntu umugabo ankunda reka nicare nta kundi umwana yarabuze. Ana yarakomeje arasenga. Ntiyanyuzwe nuko umugabo amukunda gusa, ntiyarangajwe n'icyo kintu ngo avuge ngo hari igihe tujye tugera mu bintu kumva hari urabyakiriye urabyemeye ukavuga ngo ubwo bimeze gutya nyine ni uko reka byihanganire. Ariko iwe yakomeje kureba Imana. Amen. Hallelujah. Ana akomeza kureba Imana, ntiyarangazwa nuko ngo avuge ati ibi birahagije kuba umugabo ankunda reka yigumire gutya. Akomeza areba Imana. Amen. Ikindi kimwigiraho cyane, Ana ntiyaciwe intege n'amagambo mukeba we bamubwira. Mu by'ukuri mukeba we ngira ngo yaramurebaga bagiye no gushima Imana akavuga ati nawe azashima, nawe se urashima yagukoreye cyangwa se nawe. Urumva amagambo yari menshi ava kwa mukeba we nayo yari kumuca intege. Yari akavuga ati Imana nayo reka nyihorere reka mbyihorere n'ubundi wamugana ibyo bambwira ni ukuri ubundi Imana yankoreye. Ibyo byose ntiyabirebye. Ana yarakomeje abwira Imana. Amen. Hallelujah. Ikindi ntiyarebye igihe bimaze ngo avuga ati njyewe maze iki gihe ngo arambirwe. Avuga ati reka ndekeraho. Igihe kibaye kirekire, imyaka ibaye myinshi, dore umugabo yararusha ashaka uwundi, afite abana bakuru, afite abana benshi, nuko byararangiye ngo arebe igihe avuge ngo reka ndekeraho. Ana yarakomeje arasenga. Amen. Amen. Ni ukuvuga ngo yasenze adacika intege, atareba ibihe, atareba ibimuzengurutse. Ana yarakomeje arasenga. Mu mutima we yakomeje kubwira Imana. Imana nayo kuko ariyo yari yarabikoze, yarebye gusenga kwa Hana imuha umwana. Amen. Imana yarebye gusenga kwiwe irongera irisubira. Ntabwo yamuhaye umwana gusa kuko igihe kigeze. Ana nuko yakomeje gusenga, yakomeje gusaba Imana, akomeza kubwira Imana, arayinginga mu gihe cyose ayibwira ati Imana wazampaye umwana, n'uwo umwana nzamugutura, nzamuguha uwawe, azagukorera mu gihe cyose. Ana yakoze ikintu gikomeye. Hari igihe dusenga gusa ugasaba Imana ariko ntushireho umuhigo ngo ubwire Imana ati Imana nunkorera iki. Icyo nacyo ni ikintu kiza gituma Imana igira icyo ikora mu buzima bwawe. Amen. Amen. Ana yarasenze abwira Imana ngo nunkuye umwana nzamugusubiza abo wawe, azagukorera ubuzima bwiwe bwose. Amen. Hallelujah. Rero ni byinshi twigira kuri Ana kuko ari umugore wakomeje gusenga. Yarasenze arasenga mu gihe cye cyose, Imana igera aho iramwumva. Amen. Amen. Imana ni Imana igira neza. Imana tuba tuvuga ubu nyine mpangira ngo mbabwire ni Imana izikora ibidashobokera abana b'abantu. Amen. Nk'uko byari biri, nk'uko byagaragaraga, Ana ntiyaragomba umwana, ariko kubera ko yakomeje kubwira Imana, ntiyita ku bihe, ntiyita ku bintu bimeze. Ana arakomeza arasenga, Imana yaramwumvishije. Icyo ni cyo Imana izi dushakaho, ni kiba ikeneye ngo buri gihe ntucike intege. Imana dusenga ni Imana izi ikenera ngo ntucike intege. Hari urugero natekereje muri iyi minsi. Imana igira neza kandi iradukunda, igira urukundo ruruta ubwo twebwe tugirira abana bacu. Urukundo dukunda rurenze ubwo ukunda umwana wawe. Ariko uzoreba umwana wawe azaza akakubwira ngo mpike ikintu, ukamubwira ngo ingibu, agasubirayo. Mu kanya akagaruka ati urakimpa mama wampaye,
yagusaba kabiri gatatu ukagira impuhwe, ukagira imbabazi, ukavuga ngo nk'ibi kubera ko yinginze. Reba noneho Imana wakomeje, reba ko ifite urukundo ruruta urwawe wowe ukunda uriya mwana. Amen. Amen. Imana ni Imana igira neza, ni Imana izikora. Ibi bihe turimo ni ibihe tugomba gusenga cyane, ni ibihe byo gusenga. Jewe bambwira kuvuga ijambo ry'Imana, numvishije naravuze ngo ariko kubera ko bambwiye kuvuga ijambo ry'Imana muri ibi bihe ko numva ntacyo mfite cyo kuvuga, numva pe gasoma ijambo ry'Imana bwaca nkumva riri kuvamo, nkumva birashize, bwaca nkumva irindi niryo rije nkarisoma nkumva. Ariko ndavuga ngo iki gihe ikintu tugomba gukora, ikintu gikenewe ni ugusenga. Turasabwa gusenga, urasabwa gusenga mu rugo rwawe, urasabwa gusenga mu itorero ryawe, urasabwa gusengera igihugu cyawe. Twasomye ijambo ry'Imana hano muri Yesaya rivuga ngo wowe mwabibutse Uwiteka ntimugatuze kandi ngo ntimugahweme, ngo kugeza igihe i Yerusalemu hazabera amashimwe. Amen. Yemwe abantu bahagaze bari gusenga ubu nyine, ndavuze ngo ntimutuze. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntimutuze. Amen. Tutuze kuri kiriya kibazo cyawe ufite, tuhagarike gusenga, turebe igihe bimaze n'uko bimeze n'ibihe uko bimeze. Komeza usenge, komeza usenge. Iyi Mana ni Imana izikora ibyo twebwe tudashobora, ni Imana izikora ibyo abana b'abantu badashobora. Ijambo ry'Imana mu Bafilipi ritubwira ngo ibasha gukora ibiruta cyane n'ibyo twibwira. Ni Imana izikora ibiruta cyane. Turasenga tugasenga bukeya twebwe nk'abana b'abantu, ariko Imana iyo wayizeye ni Imana izikora ibiruta cyane. Rero turi mu bihe byo gusenga, ibihe bigoye, ibihe bikomeye, ibihe abantu bareba ugasanga abantu bavuze cyane, ariko turi mu bihe byo gusenga. Naje kubashishikariza ngo tube mu bihe byo gusenga, tube mu bihe byo gusenga, mu rugo iwawe ube mu bihe byo gusenga, mu itorero ube mu bihe byo gusenga, wongere ibihe byo gusenga, uhagarare kuri bya bindi wari warataye, bya bindi waravuze ngo byarananiranye, wongere uhaguruke ubwire Imana ngo ndahagurutse, sinzaceceka, sinzatuza, sinzaceceka kugeza umunsi nzabona ushubije Mwana. Amen. Duhaguruke dusenge. Abamama muhaguruke musengere ingo zanyu, muhaguruke tukaze ureba ibintu byose ngo bifate nkaho ariko bigomba kumera. Buriya iyo wagize ubunebwe bwo gusenga, ikibazo kiza ukamucakira, ukavuga ngo uku niko bigomba kumera, niko Imana yabishatse, ntabwo ariko bigomba kumera. Turi mu bihe abantu bagomba guhaguruka bagasenga, turi mu bihe abantu ugomba guhagurukira ibyo mu wawe. Ndagira ngo ubu nyine muzi ko umuntu wese ubu nyine hari izina rya twirwaneho, no mu gusenga ugomba kuba twirwaneho. Twirwaneho ni abantu bahagurutse, buriya ngenda bakunda sinovana ntabavuze, munyihanganire. Ni abantu buriya gusenga, ni abantu basobanukiwe n'uburenganzira bwabo. Baravuga ngo ntidushobora kwemera agasuzuguro k'umwana. Baravuga ngo ntidushobora kwemera ko umwanzi atunyuza mu ijisho, adukorera ibyo ashaka. Ntidushobora gutega amajosi. Mu gihe usenga rero, tugatega ibibazo byose, mu bintu byose ngo utege ijosi. Indwara zize ngo ngira ibigeragezo, ngo ni kuzoba wateze ijosi. Ni ukuvuga ngo ugomba guhagarara mu rugo rwawe,
ukagwanirira abana bawe, ukagwanirira umuryango wawe, ukagwanirira ibyawe. Satani ntakazaza ngo yinjire urugo rwawe rugire arutabagura uko ashaka ngo ni ibigeragezo ngo ni iki. Uzuhagarara kandi buriya usenga ikintu kiza kigufasha gusenga cyane ugahagarara ukagira confidence ni ukumenya uri w'imbere y'Imana. Uzumenya uri w'imbere y'Imana ukavuga ngo ese ko ngiye gusenga ko ndaje kubwira nti uzawicara ubwira Imana ngo ndi umwana wo mu bwami. Kandi umwana wo mu bwami nta muntu wopfa ngo azaza acisha ubundi acisha. Oya, umwana wo mu bwami aba ameze neza, aba afite imbaraga, aba afite confidence, aba afite ijambo. Amen. Amen. Rero mu gihe usenga uzuje imbere y'Imana wiyumva nk'umwana umwe muri urwo rugo, ubwira Imana nkaho ari wowe ukunda, nta wundi muntu ukunda ari wowe wenyine. Uzuhagarara imbere y'Imana, ntukemere ko Satani yinjira mu rugo iwawe ngo arugire uko ashaka ngo ni ibigeragezo ngo ni iki. Uzuhaguruka ubwira Imana. Ni ukuvuga ngo mu gihe ubona Satani azana ibintu byose ugatega ngo ni ibigeragezo ngo buriya niko Imana yabishatse, niko tuvuga. Ibi bintu byaza mu rugo iwawe ukavuga ngo niko bimeze, ngo none se ngo baravuze ngo kurerera muri iki gihugu ngo biragoye, ngo abana muri iki gihugu no kubaza babo. Ntukemerere Satani ngo uvuge ngo ni ukubiza bimera. No, ugomba guhagarara ukagwanira ibyawe. Ugahagarara ukavuga ngo uko abandi bameze je siko nzuba, je singomba kumera nkawe. Niba ubonye ikibazo kikubayeho ukamba wigereranya na naka ngo kwa naka nawe nuko byagenze nuko nyine ukakira. Oya, uri umwana w'Imana. Amen. Ufite umwami wawe ubwira. Uzuhagarara wirukane Satani, kandi Satani ntushobora kuyirukana ucya gusa ngo yadusigiye ububasha n'ubushobozi. Uzuhagarara mu mbaraga wasigiwe. Usome ijambo ry'Imana urihagarareho usenge. Ureke gufata ibintu byose nkaho ari uko bigomba kumera. Naje ijambo ry'uyu munsi no kuvuga ngo dusenge Imana izikora ibidashobokera abana b'abantu. Amen. Ibidashobokera abana b'abantu. Bya bindi uhayibona ukavuga ngo ibi bintu ntibishoboka, n'abandi bantu baba bakubwira ngo ibi bintu ntibishoboka. Ni bya bintu ureba mu buzima bwawe ukavuga ngo si ibi bintu koko, ntukakire. Uzubwira Imana ngo baravuze ngo uri Imana ikora ibidashobokera abana b'abantu. Njyewe ibi ngibi sinabishobora, ariko wowe Imana urabishobora. Amen. Ni ukuvuga ngo ikibazo abantu tugira, uzuje gusenga Imana ukamuhishira bya bindi uhayibona nawe wakemura, ukabona ko ari ibyo ushoboye. Oya, ibyo ushoboye gukemura urabyikemurira, ariko ibyo udashoboye ni iby'Imana. Amen. Rero tugomba guhagarara mu butware bw'Imana. Ugahagarara ukabwira Imana, ugahagararira mu byawe ukabigwanirira. Umwaka ushize, ntabwo ari uyu mwaka ushize, ngira ngo n'uwo hirya atana twizihisha umunsi w'abamama, ndagira ngo twavuze ku ijambo ry'umugore usunezeza cyane, nyina wa Mose. Ntibazamuvuga muri Bibiliya ngo bamutindeho, ariko ni umugore wabyaye mu gihe cyari gikomeye. Yabyaye mu gihe kibi, abandi baza babyara bakica abana, ariko we aravuga ngo umwana wanje ntazopfa. Ndamubyaye ariko umwana wanje ntazopfa. Akora ibyo ashoboye byose. Afata umwana wiwe aramuhisha, agera igihe cyo kumuhisha aravuga ngo sinkibishoboye. Yigwanaho mu buryo bwose kugira ngo umwana we ntazapfa. Kandi bijya n'ikintu uje gusaba Imana, uzubanza ukabitekereza muri wowe. Ntabwo upfa kujya gusenga gutyo utabanje ngo wicare utekereze.
banza wihe bya bintu muri wowe, ubanza ubisubiremo inshuro nyinshi, uvuge ngo iki kintu kigomba kuba icyanjye. Ubanze wibwire wenyine, wiyumvise ko ubyemeye. Ntabwo Imana izaguha ikintu utemeye. Ni ukuvuga ko uriya mugore yahagaze aravuga ngo uyu mwana ntagomba gupfa. Tiyavuze ngo abandi baba bapfusha ngo ni uko nyine reka mbashikirize na oya, yaravuze ngo umwana ntagomba gupfa. Ndamuhisha aramuhisha ngo amezi 3 abona umwana arakuze, aravuga ati ngomba kumubohera agaseke. Abazavuga ko ari agaseke n'amasengesho yazitije umwana wiwe. Bivuga ngo ugomba kugira agaseke ubohera abana bawe, ugomba kugira agaseke ko mu rugo rwawe uzoza ushiramo abawe. Hari igihe ibintu bitaba bivuga ngo urarinda gutyo, urarinda nk'abana cyane, uzurinda umwana akiri mutoya, ariko bikageraho agasohoka utamenya we yagiye, aho utamenya ko niyo yaraye utagomba kumubaza ngo urihe kubera ko ari mukuru. Aho ngaho rero n'icyago baramushize mu gaseko ugaterera iyo ukavuga ngo Imana yonyine. Amen. Amen. Ni ukuvuga ngo tugomba kuba mu bihe byo gusenga. Turi mu bihe bikomeye, turi mu bihe biruhije. Ibihe Satani yafashe abantu ibateza intege nke zo gusenga, ibintu byose byaza abantu tukakira. Ugomba kumenya uburenganzira bwawe, ukamenya ibyawe, ukagwanirira ibyawe, ukavuga ngo sinshobora kwemera ko Satani aza akankorogera ibintu gutyo urugo rwanjye cyangwa itorero, Satani akinjira akarikoramo ibyo ashaka. Imana ni Imana izikora ibidashoboka. Amen. Ibidashobokera abana b'abantu Imana irabishoboye. Ana yari amaze igihe kandi Imana yonyine niyo yari yaramuzize, ariko ntiyacogoye, ntiyagize umwete muke ngo avuge ngo abyakire. Iyo wakiriye ikintu kikubera uko, ariko iyo wanze kwakira ikintu ukavuga ngo hoya iki sincyakiriye Mana, bana naje muri ibi bintu. Imana izigikora. Dufite Imana ishobora byose, dufite Imana tuzatubwirika twumva. Niba ari indwara tuyifate ngo uyifate wigire iyawe ngo niyanje niko bigomba kumera. Yego abaganga barananiwe, ariko Imana ni Imana izikora iby'abana b'abantu badashoboye. Abantu bashobora kuba barakubwira ati nanaka yarayirwaye iyo ndwara ntizikira, niko bimeze ugomba kuzara. Oya, ntiwakire, uvuge ngo ni Imana izikora ibidashobokera abana b'abantu. Amen. Ni Imana izikora ibyo twebwe tureba nk'ibidashoboka. Abantu bari gusengera igihugu cyacu, ndagira ngo duhaguruke dusenge muri iki gihe. Iki ni cyo gihe cyo gusenga. Iki ni cyo gihe turebesha amaso yacu tukavuga ngo ukayoberwaho icyerekezo cy'ibintu bihaye bigana. Ariko iki ni cyo gihe cyo gusenga. Iki gihe abantu bareba tukavuga ngo izi ntambara zizageza, igihe tureba tukavuga ngo abantu barashize. Nawe ugomba kugira umusanzu utanga, ukavuga ngo ngiye guhaguruka ku manywa na nijoro ngo zasenga. Usomye ku murongo wa mbere hano muri Yesaya, yaravuze ngo kubw'urukundo nkunda Isirayeli niyo mpamvu ntazuceceka. Kubw'urukundo uza wicara, niba nta rukundo ugira rwa bene wanyu, ntubwire urukundo rw'iwanyu. Nushaka uzoreke no kwirirwa wirusha ngo urasenga. Uzamubireka uvuge ngo Mana ntiruraza, aho gusaba Imana iguha urukundo rwo gukunda bene wanyu no gukunda igihugu. Ariko niba wumva neza ufite urwo rukundo, tutuze kugeza umunsi tuzumva ngo Imana yakoze ibikomeye, Imana yakoze ibitangaza. Ibyo twebwe abana b'abantu turebeye gutya ku bigaragara, wovuga ngo ibi bintu ko biraje he, ibi bintu bimeze gute, ushobora no kuvuga ati rwose Imana yaraturetse, reka tunabyihorerere aho ngaho, twigumira aho twageze muri Canada, nta handi duteze kuja, nuko nyine twarahunze byararangiye. Ariko abari ku mavi twongere twisubizemo intege, wongere usenge ku manywa na nijoro, ubwire Imana uyihamagare,
tujya twumva abantu benshi bagiye basenga mu bihe bigoye nk'ibi ngibi turimo iwacu. Ba Esiteri basenze mu gihe cyari gikomeye, babateguriye kubamaraho. Ibona iminsi ibintu bigaragara neza ko byabarangiranye, ariko ngo baravuga ngo dusenge. Barasenze, Imana izihindura imigambi, igahindura ibyari bikabihindura byiza. Amen. Hallelujah. Barasenze, Imana irasubiza. N'ubu ngubu tuza tubivuga ari amateka, tuza tubisoma tukavuga ngo Imana y'Abayuda yabatabaye. Reba umuntu wari ukomeye nka Hamani, watanze itegeko, nawe uravuze ngo uje gusenga. Ibyo ni ibintu bidashobokera abana b'abantu. Wowe uvuga ati umuyobozi nk'uyu yavuze ijambo, none gusenga bizohindura iki? Ariko kubera Imana bari bizeye, kubera Imana izikora iby'abana b'abantu batareba, izikora iby'abana b'abantu badashoboye. Iyo Mana niyo tuba duhamagara uyu munsi. Amen. Iyo Mana niyo duhanze amaso uyu munsi. Iyo Mana niyo dutegereje mu gihugu cyacu izahindura ibintu. Amen. Ni Imana izikora ibikomeye, ni Imana iza yigaragaza mu bihe bya bihe bigoye, bya bihe bikomeye, bya bihe uhaye ubona bicitse. Hahandi niho Imana ibigiye gukora ibitangaza. Amen. Rero ntitwishirireho imbibi. Ikintu numvishije ijambo ry'Imana Mudaheranwa yavuze ejo bundi, aravuga ngo umuntu wenyine azayishiriraho imbibi, kandi iyo wamaze kwishiriraho urubibi ngo ukavuga ngo ikintu ntigishoboka, kiza gishoboka nyine. Ariko iyo wahagaze ukamenya uwo uriwe, ukamenya uwo uhaye ubwira, waje n'imbere y'Imana, tugenda ufite ubwoba, tugenda nk'umwana wawe uje kwa bene wabo gusa batanamukunda. Oya, uza ugenda nk'umwana ugiye iwabo kwa se, uza ugenda nk'umwana wisanzuje, ukayibwira uko ushaka, ukayibwira mu buryo ushakamo. Tumenye uburenganzira bwacu, tumenye ibyo tugomba gusaba Imana, tumenye ko tutagomba guhwema. Nta kintu na kimwe cyabayeho ibiri muri iyi si byose, habe n'ibyo tubona ukavuga ngo ibi bintu ntibishobotse. Hari ijambo ry'Imana nasomye muri Yeremiya rivuga hejuru y'ikibumbano, ngo umubumbyi yabumbye ikibumbano cyiwe ngo kimushwanyukira mu ntoki. Iryo jambo Imana yagerekaga Yeremiya ishaka kumwereka ukuntu umuntu ameze mu maboko y'Imana. Ni ukuvuga ngo turi nk'ibibumbano biri muri iyi si byose, ni ibibumbano, turi ibibumbano. Ni ukuvuga ngo Imana yokubwira gutya none ukagwaruka ugahinduka ivu, ariko ejo ikongera ikakuremera umubiri, kuko niyo yakuremye. Ni ukuvuga ngo hari Imana yaremye Kongo, iyo tureba tukabona yarabaye ikindi kintu, yarabaye ubucafu, yarabaye ibintu bidashoboka ko bishobora kuba bizima, ariko kuko ariyo yayiremye, ishobora kongera ikaremamo abantu bashya, ikaremamo ibintu bishya, ikongera ikabasha. Ni Imana niza yica kandi ngo igakiza. Niyo yaremye ibintu byose, niyo ishobora byose. Nta kintu na kimwe uko cyaba kimeze kose, habe na ya magufwa yari mu kibaya ngo yaravuze ngo muyahumekere mu mwuka. Nubwo waba ureba ibintu ukavuga ati ibi bimeze nka ya magufwa yo mu kibaya, nta kidashobokera imbere y'Imana. Rero ndabakangurira gusenga, dusenge. Kandi iri jambo nubwo mwamwumva mpavuga ngo ndabakangurira gusenga, ni njyewe wikanguriye gusenga mbere. Nyibwiye muri nje maze gusoma aya magambo, ndavuga ngo ngomba gusubira ngasenga, nkongera ngasenga. Rero ijambo ry'Imana riraduhamagarira gusenga, kuko Imana dusenga irashoboye, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana izikora ibyo twebwe abana b'abantu badashoboye. Duhaguruke dusenge.
kandi ijambo ry'Imana ribafashe. Reka dusengere